turagira ngo mutangire mutwibwira amazina yanyu. Nakoze nitwa Pasteri Arorimana Charles, nkaba ndi umugabo w'igikwerere ugejeje mu myaka 52, nkaba ntuye Igikondo aho bita Kimisange, ariko nyobora muri paruwasi ya Kanombe mudugudu wa Samuduha muri ADPR. Aho niho nyobora, niho nkorera umurimo w'Imana. Murakoze cyane. Pasiteri, uri umwe mu bantu bafite ubuhamya, ni nayo mpamvu yatumye tubashaka kugira ngo mubudusangize, hanyuma abandi babwumvireho, bubashe kubagirira akamaro mu buryo butandukanye. Ubuhamya bwanyu twagira ngo tubuhere mukiri abana kugeza mukijijwe, ubuzima bwanyu ubundi bwari bumeze gute? Murakoze cyane. Ubundi ubuzima bwanjye n'ubusanzwe mu murimo nkorera Imana mu ivugabutumwa, mu nyigisho, nigisha ijambo ry'Imana ariko rikagenda rishoreranye n'ubuhamya. Nkoresha ijambo ry'Imana nigisha mfite intego yo guhindura abantu no kubigisha gukorera Imana, ariko barahindutse. Niyo ntego rero mba mfite, akenshi ngakoresha ijambo ariko ngatanga n'ubuhamya, kuko maze igihe nkijijwe kitari gitoya ariko nanone kitari kinini cyane, nakiriye agakiza muri 1991, nakakiriye hano mu mujyi wa Kigali. Ariko yenda ikigendanye no kwihana, nihaniye mu karere ka Nyaruguru, ariko nagiye ngiye gusura ababyeyi ariko mbi Kigali tangaruka, ngarukana agakiza. Ntabwo ariho nari ntuye, sinaho nakoreraga, nuko nafatiwe mu nzira ngenda. Wadusangiza ku buhamya bwawe? Ubuhamya ngira ngo ubuhamya bwanjye bufite ibice byinshi. Ngira ubuhamya bw'ukuntu navukiye mu byaha, nkagira ubuhamya bw'ukuntu nakijijwe nkakira agakiza, nkagira ubuhamya bw'ukuntu nakoreye Imana mu murimo w'Imana. Habamwo ibyiza, hakabamwo n'ibigeragezo bikubera intambara, kubera ingorane. Nkagira ubuhamya bw'ukuntu nahuye n'ibyo n'ingorane nk'uko Abanyarwanda bose bahuye nazo, za Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994, ariko nkaboneramwo Imana, nkabonamwo imbaraga z'Imana. Nyuma yaho kandi ngakomeza ngakorera Imana, nkabona nkaza kubona n'ingororano n'ibihembo umuntu akiri hano mu isi, Imana iha umuntu wayikoreye ikamugirira neza ku buryo abantu babibona. Twagira ngo noneho duhere kuri icyo gice cya mbere cy'uburyo wabaga urimo ibyaha. Ese ibyaha wanyuzemo ni ibihe? Abantu wenda bashobora kubyumva bakayumva ari ibintu bisanzwe. Weho ni iki wumva gituma bikubera ubuhamya? Murakoze cyane. Pawulo niwe wavuze ngo mu byaha nimwo mama yambyariye. Ni ukuvuga ngo twebwe urebye twavukiye mu byaha, ariko nta nubwo twari tuzi yuko twabivukiyemo cyangwa turi abanyabyaha. Kuko umuntu yumvaga ibyo aribyo byose, hari asenga ukumva umukirisitu, ukumva ufite idini, ukajya mu misa, ukajya gusenga, ukumva ntabwo ari ibyaha. Ariko tumaze kumurikirwa n'umucyo, nibwo twabonye ko turi abanyabyaha, nibwo twamenye ko twari abanyabyaha. Ubundi nta nubwo twari kubyemera, nta nubwo n'umuntu we iyo yabikutukaga niwe ari kubyemera, ahubwo mwari kubipfa. Niyo mpamvu rero ibyaha byo mu by'ukuri ni ikintu kibi. Bibiliya iravuga ngo ibyaha bikoze isoni amoko yose. Iyo urebye ikintu cyica abantu, twabaga twicaye mu rugo, twicaye mbese turi kuganira mashyiga n'ababyeyi, bagatangira kutuganiriza. Ndibuka ko mama yajyaga atubwira ati, bana banjye
twari dufite inka ariko murabona ko nta nka navutse mboni wacu ari inka eshatu ariko tugiye tugirana ikiganiro bambwira yuko inka bari bafite zose bazinyazwe barazibanyaga barazitwara hanyuma basigara nyine nta kintu bafite yewe n'imirima nayo bagenda bayibariganya bayibatwara kubwo nyine akarengane kameze gutyo ibyo tukabiganira nk'abagira nkajya mbaganiriza ariko ngira ngo numve icyabiteraga rero bo bakambwira ati rero hari ati n'abantu b'abahutu badutwaraga inka badutwaraga imirimo yacu batwangaga batwicaga badutwikiraga nuko ni none se konjya mbona baza ahangaha mu rugo mukabaha inzoga mukabaha akazi mukabakahinga mukabaha imyaka ko mbona mukundana mubahera iki inzoga nimba byarabaye gutyo bakambwira ati rero umwana wanjye ati guhora nuko Imana twebwe turabakirisitu ntabwo twakwihorera bakambuza ukabona ko bambujije ariko uburozi bwa mbere nabaga ndiye nuko babaga bambwiye ko babatwariye babaga bambwiye ko babatwariye isambu ubwo rero nkabakurikirana ndetse babitwariraga iki babazizaga iki nyine bagatobora bakambwira ati nyine urabona nuko tubara abatutsi n'abari abahutu ugasanga rero harimo ibintu byo kwangana ibintu byo gushaka nyine kurenganya abantu babajijije icyo bari cyo ariko ibyo tukabitambuka nkabimira mwicecekera nkabibika gutyo rimwe mama aza kumbwira ati urabona so iriya nkovu ukuntu aba ameze nk'uneguza izuru uti buriya ni inkoni bamukubise kandi abo bantu bamukubise akabambwira ugasanga rero ni bya bindi mbese by'amoko bamukubitaga ariko bamujijije amoko nabyo nkabibika kambwira ati buriya ati hari igihe cyabaye baradutwikira baraduhiga turatoroka turahunga tujya Burundi ati nta kindi rero abagabo bari guhiga abatutsi kugira ngo babice bahiga inyenzi kugira ngo bazice ibyo nabyo cyabaga ari ikiganiro ariko njyewe mfite ukuntu mbibika agenda mbibika mbabaza ayo makuru noneho nkabibika ntibamenye ko narakaye ntibamenye ko nababaye ntibamenye yuko nagize inzika nkagenda gutyo ariko mfite ahantu nabibitse nabaga mfite ijambo mu mutima wanjye ko nzabahorera kandi nanjye rwose ko aho nzagira imbaraga nzabahorera rero urumva aje kugira imbaraga ariko z'umubiri ariko zitari byara imbaraga nyinshi zakora ubugome nkajya nkora ubugome ariko mwibanga bwihishe ku buryo nta muntu mbona ku buryo aramutse mbonye yari kunyica genda ndaza kubigarukaho mvuga ubwo bugome nakoze natewe namo nihuta ahandi hantu nigiye amoko ni mu ishuri ndibuka ngeze mu mwaka wa gatatu umwarimu watwigishaga iyo ngiyo muri za Nyaruguru yajyaga afatihwa ihwa ry'igitovu cyangwa se ry'umuko urazi hari amahwa abakomeye ariko twigisha none akakujomba mu mutwe ihwa akavuga ngo sapike wavuga ngo sanopike pa iyo igifaransa kikugoye noneho agatsindagira kugira ngo akumvishe yuko ubabaye ukaza kuvumbura kuvuga sapike ariko iwa ryinjiye hari ukubabaye ukabivanga ukavuga ati sapike no sanopike pa kugeza igihe mbese ariko akujombye ariko yabaga ari umuhutu uri kujomba umututsi ntabidukorere ntabibakorere nuko nyuma nyine tukaza kubona ko ari umuntu ufite ubugome ariko bugiye kumoko nyuma mu ishuri akongera bagahagurutsa abatutsi bahaguruke rimwe tukanga guhaguruka kuko iyo bahagurukaga barakubitwaga bakabicaza
bakubita inkonje babakubita inkoni ati mwicazwe mwicare mwabitutse mwe mwicare hanyuma tukicare kukumva urakomeretse mu mutima wibaza kuba umututsi ese icyaha nakoze ni iki kuba umututsi icyo nabatwaye ni iki ariko akakwicaza n'ubugome n'umujinya n'inkoni n'inkonji ukicara ariko kwicara muri wowe winjiwemo nyine nuko n'icyuricyo urumva n'abahutu bakabahagurutsa bagahaguruka ariko nyine bafite confidence nta kintu bari bubatware nuko ati mwicare namwe bababonye ibyo bigatambuka none ukabona rero hari utukipe hari utugurupe tugakina umupira ukabona baje kugezaho nyine bishyize hamwe baradukubise baratwirukanye mbese ukabona dufite akarengane urumva rero aho ngaho naho mpigira ikintu cy'amoko gikomeye cyane urumva rero byaje no kufata intera none turangije n'iyo myaka ya primaire bifata intera ku buryo tubona ko noneho no mu buyobozi birimo no mu buyobozi birimo bwa leta nyirizina ukabona ko naho birimo ukabona hajemo ibintu by'amashyaka hajemo ibintu by'amabare ya komine ariko ukajya ubona hazamo ibintu by'amoko ibintu by'amacakubiri noneho ho rero bari bafite n'ukuntu bari kubitegura n'ukuntu babizi ubona ko cyarenze intera cyinjira muri politiki gifata politiki gifata moko gifata mbese birakura twebwe nitwabaga tubizi cyane mu bihereranye n'ubuyobozi n'igihugu ariko aho tumenye ubwenge twaje kubona yuko n'ubuyobozi nabwo buba bubiri inyuma uburyo ubuyobozi bubi nabwo bwinjiza ibintu bibi ugasanga abantu bahuye n'ibibazo ndaza rero kuvuga ukuntu byanteye ingaruka ariko yo gukora ubugome cyangwa se reka mbivuge wumve wumve ukuntu byampemukiye mpereye rero ku by'ababyeyi bambwiye ni ukuvuga ngo hari isambu iwacu bari barahombye barabatwaye ubwo noneho njyewe nkabyuka ninjoro ngafata umupanga nkajya mu ntoki navuga niba ari abahutu ibintu badukoreye nanjye nzihorera ku buryo ariko ntawe uzabimenya nkahaguruka ni mu gicuku nkajya mu rutoki ngarutemagura urutoki nkashyira hasi abantu bakaza kubyuka bajya kureba mu rutoki nanjye nkabaherekeza bavuga ati se iyi ni inyamaswa ni kirabiranya iki kintu nanjye nkavuga nkabone se iyi ni inyamaswa ariko se kandi ubwo ni jyewe warutemye nyirarwo mbese nawe byamuyobeye noneho rero bigatuma ngira ubwoba ko baramutse bambonye bansinda muri urwo rutoki ariko kuko nabaga nagiye nitwikira ijoro ntawabibonaga nkajya mu ishyamba ariko najyaga mu ishyamba nyine ry'abahutu ishyamba nkarica imitwe ngakata imitwe nkagonda nkarica imitwe ugasanga ishyamba ryose nararyunamishije ariko nkumva ni umuntu ndi guca umutwe nkumva ni umuntu ndi gutema burya umunyabyaha we aba ari umunyabyaha ari umupagani nta cyiza kiba mu munyabyaha nuko ubwo ngubwo ndakomeza nkora ubwo bugome nageraho inka yabo iziritse cyangwa se aho iri mu ibuga nkayikubita nkayinona mazuru nkayakubita inka nkumva ni umuntu ndi gukubita nkumva mbese ndi kwihimura ku byo bakoreye iwacu ukuntu babakubise ukuntu babatwikiye nanjye nagera mu nka zabo nta muntu undeba nkazikubita ihene ngakubita nkazivuna amaguru mbese ngakora ubugome bumeze gutyo urumva nari umunyabyaha nta cyantangiraga mu mutima nari mfite urumva uretse imana yonyine niyo yandebaga ibyo biba birarangiye urumva ni ubugome nabaga nakuye muri bwa bugome twakoreye muri ya moko ngashaka kwihorera ariko binyuze hirya mu mwijima binyuze mu buryo ariko mu buzima busanzwe noneho nkajya ngirira abantu neza kugira ngo batazamvumbura ariko imana yaje kumvumbura nyine ni uko itahise impana ahubwo ikampa agakiza urumva rero mu moko
nicyo kintu nakuyemo kibi kibi kitambereye kiza wa wenda turaza kugera kuri icyo gice cy'uko waje gukizwa n'ibi byose bikaza guhagararuka bireka twakomeza n'ikindi gice cyo noneho kibindi byaha icyo cyari gice cyo kuvuga ku buryo wari warabaswe n'ikintu cy'amoko ubu noneho twajya ku bindi noneho ko byo nabyo by'ibyaha wacyunyuramo twajya ku bindi yenda ndaza kugaruka nyuma gatoya nze kuvuga enda mu gihe cya genocide ukuntu nyine naho burya twahuriye n'izindi ngorane zikomeye cyane ibyago bikomeye cyane muri icyo gihe rero navuga ngo ikindi cyaha numva Imana yandinze singipfiremo kandi nacyo nagombaga kugipfiramo icyaha cyitwa ubujura ubundi ubujura bugira ibyiciro hari ubujura bukomeye ubujura buciriritse hari n'ubujura navuga bw'ubugegera rero njyewe nari ndi muri icyo cyiciro cya gatatu kuko naribaga ariko mfite abanyigisha kwiba ntarahaba umujura karifiye ariko nyine mfite inyota n'inzara byo kugira ngo ndebe ukuntu nakwibeshaho mu rwego ariko rwo kwiba ndibuka yuko natangiye niba imyaka niba ibitoki ndibuka hari igihe najyanaga na mukuru wanjye yarapfuye ariko ku biheranye no kwiba ibitoki ari mu babinyigishije akajya tujyana kwiba ibitoki mu ntoki z'abantu tugatema ibitoki ndibuka hari igihe mukuru wanjye ndi kubyiga yankoreye ibitoki arambwira ati ukaramuka uguye igitoki cyanjye ukacyica ahita ntuka igitutsi kibi ku babyeyi banjye mbona ko ari ibintu bya hatari arambwira ati uramuka uguye igitoki cyanjye ukacyica ndahita nguca ijosi ndagutema yarwo twabaga dufite imipanga ndibuka ko nigeze kugwa nikore ibitoki bibiri ndagwa ibitoki ntibyamva ku mutwe kugira ngo atantema ndagukubita hasi ndakomeza ndabifata ndafunika mpura n'ingorane ijosi iravunika ariko ibitoki sibyava ku mutwe ngo ntabyangiza akantema nuko ndabyuka ngo twageragaho tubigurisha bumaze kumera nk'ubukeye nyine mu rukerera tukabigurisha tukajya kugura amayoga tukajya kugura amatabi n'ibyo urebye twabaga turi gukora ariko we yari ari mu rundi rwego ku buryo yajyaga no mu bagore ariko njye nari ntaragera muri urwo rwego hanyuma cyo kwiba ibiti kwiba intoki kwiba imyaka ibyo Imana yabindindiyemo kuko narabikoze igihe kitari gitoya ariko ntawigeze abimfatiramo nicyo numva Imana yankoreye burya Imana ikunda n'abanyabyaha nta muntu wigeze abimfatiramo ngenda ngo bantemere mu rutoki bantemere mu ishyamba bantemere mu myaka yabo Imana yarahandindiye kuko yari izi ko uyu munsi wa none nzaba ndi umukozi w'Imana nzaba ndi umupastori nzaba ndi imbere y'abantu mvuga kugira neza ku Imana hanyuma ubundi bujura nakoze ndibuka ndi mu myaka 17 18 gutyo 10 aho ngaho najyaga njya mu ibonekerwa ikibeho nagiye kubonekerwa nagiye no gushimishwa n'ibyo bintu byo kuvuga ngo barabonekerwa ntunyagaturika birumvikana ariko nabaga ngiye kwiba kibeho ikibeho ndabizi hari abantu bazumva ubuhamya bwanjye ndetse bikabatangaza naho tuvindimwe bashobora kubyumva bikabatangaza kuko ntibari babizi babonaga ngenda bakabona ntaha nta muntu wirega nta n'umuntu wigira mubi ariko iyo bitangajwe n'umucyo byose biragaragara nta cyakorewe mu rwihisho kitazagaragara n'ibyavugiye mu rwongorerano bizashyirwa ahabona hanyuma nkagenda nkiba ikibeho abantu bavaga i Kigali bagenda n'amaguru bakava za Kibuye bakava hirya no hino bakagera ikibeho barananiwe cyane umuntu akaryama nk'iminsi ibiri ateguka hageraho rero ahandi mu ikawa babaga baryamye ntaweguka ubwo nk'abatwara ibintu byabo twara amafaranga ngatwara imyenda yabo myiza ikintu cyose cyiza naragitwaraga kandi ubwo ngubwo ayo mafaranga ntacyo yamariraga
kwari kuyajyana mu nzoga nkayanywera agashira muri ibyo binyama byacuruzwaga mu bisafuriya aho ngaho tukirwa turya ibyo binyama tukirwa turya ibyo binyama bipfuye tunywa amatabi nuko tukirwa tunywa amatabi tukirwa mbese ayo mafaranga nayapfusha kugusa nuko nyine narayobonaga nkayiba nkayapfusha ubusa ngatanga nkagira gute ariko sindeke kubyiba egereho cyaje kugera noneho ninjira mu wundi mwuka utari mwiza wo kunywa ibiyobyabwenge kunyobwa byabwenge kunywa itabi ndetse n'urumogi ariko mu mugi ntabwo narutinzeho cyane ariko twararuhingaga twebwe ntabwo naruguraga twahabaga turufite mu rugo ukagisuguta nyine nk'umuntu utahenze utarugura ukarunywa ariko uko warunywa urumogi uko ariko kose.